Akageraho agahuza abakobwa, akabashukisha utuntu, akaba mbere y'uko abacuruza. Guys, mwongeye kwirirwa neza, mwongeye kuramuka neza, bari hirya no hino. Hey, mumeze mute? Sasa ni ukuvuga ngo nongeye nagarutse, ewan, mbazaniye inkuru ishyushye. Ibintu bya Miss Rwanda byamaze gufata indi ntera, ndetse ibintu birakaze cyane, ibintu birakaze cyane to the extent His Excellence nawe ubwe yabyigiriyemo, eh? Burya nta nubwo uriya mugabo, ntabwo Prince Kid burya yacuruzaga n'abakobwa umwe, ahubwo ni abakobwa benshi, kuko niba His Excellence yivugira ko hari abakobwa barenga 14, eh? Iyi case yabaye ndende, iyi case yabaye ndende byataye. Noneho njyewe, kugira ngo ibintu umuntu abyizere, njyewe nifitiye amakuru nikuriye ahandi hantu, wallahi. Cyo nzi cyo, ibi bintu biraza gufata indi ntera nyuma yaho Prince Kid amaze gushyika muri RIB. Ibintu byafashe indi ntera, kuko ubu ngubu iperereza ritangiye gukorwa. Abakobwa bari kugenda bababaza amakuru menshi agiye atandukanye, eh? Bivuze ko ibintu bimeze nabi cyane, ewa. Noneho njyewe, ku makuru yanjye nzi atariho ivumbi, njyewe reka mbihera amakuru, ubundi mushaka muyamara icyo mushaka, urumva? Muri icyo mushaka gusa, ibi bintu bya Miss Rwanda biraza kuvamo ikindi kintu ndetse gikomeye cyane. Yagira ngo mumufashe neza musesengura aya majwi, mwumve ibyo His Excellence ubwe yivugira kuri ibi bintu bya Miss Rwanda. Ubundi noneho njyewe muze kumbwira muri comment ngo ubundi bizagenda gute, muze kumbwira uko bizagenda, sibyo? Njyewe mumbwire ngo ibintu bizagenda gute, kuko ibi bintu Umusore navugaga, umugabo nabonye uri mu RIB, kwanza kiriya kintu cyitwa iyo organization ireba uburanga bw'abantu, hazavamo cyabayeho giti? Ntikigira amategeko akira, ntikigira abagikurikirana, nta. Ariko umuntu yihangiye umurimo, ashyiraho agahuza abakobwa, akabashukisha utuntu, akaba mbere y'uko abacuruza akabanza we ubwe akabakoresha ibyo bakoresha. Abo bana bacu nabo, usibye ko nabo bakwiriye kugira imico yo kubyanga, bakaba babyirinda, bakaba bagira n'uwo babibwira, nk'uko uwo wundi yamenyekanye mu bantu cumi na bangahe bagiye baba abused, havuyemo umuntu umwe waranga, ariko ndetse yakwanga bakamureba igitsure, bakamubwira ko bashobora kumuhana, bakamwima ibyo yari akwiye kubabona. Ariko ibyo bijyanye no mu kazi. Uyu ni His Excellence ubwe rero, ni His Excellence ubwe. Ubundi igikurikiraho, njyewe ndaza kugenda mbahera amakuru ku gihe, ariko ubundi ndashaka ko mujya muri comment mumbwira ibyo murabona. Ubundi ibintu bya Miss Rwanda bizarangira gute? Ibi bintu bizarangira gute niba bigeze kuri uru rwego rw'uko umukuru w'igihugu abyivugira? Murabona bizarangira gute koko? Gahunda ni yayindi nyine, amakuru meza, urumva, amakuru meza ameze neza atomoye, ni kuri Ambassador TV. Ngendera Sika Bruce, umusaza wanyu, urumva. Ibindi muzabimbaza ubutaha. Ciao ciao.